Mwongeye kwiruka shuti bakunzi ba Family TV katwongeye tubaye ikaze hano mu kiganiro Cooking Show ko musanzwe mumenyere ni buri ku cyumweru kuva isa 10 kugera isa 10 n'igice muri kumwe na Sister Wilder. Rekare no munsi tujye mu gikoni tujye kureba ibyo chef aza kudutegurira tuzikomezanye n'ikiganiro cyacu nakubwiye yuko ushaka kutwohereza ubutumwa bwawe ndetse ushaka kugira icyo utubwira ushaka gusanga kuri Facebook page yacu kuri Cooking Show at Family TV ubundi ukagira icyo tubwira cyangwa ukatwongera ku bitekerezo ndetse nawe ushaka umutumirwa wacu wadusanga kuri page yacu ya Cooking Show at Family TV. Kanongere rero mbaye ikaze mu kiganiro Cooking Show muri kumwe na Sister Wilder. Reka turebe ibyo watekera kuri uyu munsi dukomezanye n'ikiganiro kuva isa 10 kugera saa 10 n'igice kuri Family TV The Mind of Africa. Shuti bakunzi ba Family TV rero katuvugane na chef wacu muri Galaxy Hotel atubwire ibyo agiye kudutegurira kuri uyu munsi. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Kuri uyu munsi wabugiye kudutekera iki cyangwa kudutegurira iki? Uyu munsi turategura inkoko itetse mu buryo bita riboke. Ibiryo byitwa riboke. Ibiryo ni inkoko itetse mu buryo bitwa riboke. Ni ibiryo by'Abanyafurika. Okay, ibiryo by'Abanyafurika ndabona ibirayi, ibitoki. Ibi ni ibintu dusanzwe tumenyereye ariko ni nk'uko turabimenyereye ibyo by'Abanyafurika. Okay, wadusobanurira mu buryo ugiye kubidutekeramo cyangwa uburyo waba ugiye kubitugenzeza? Nk'uko natangiye mbivuga ni ibiryo by'Abanyafurika bidafite amavuta, bitetse ari nko gutekanye n'imboga, ugashyiramo ibirayi, ugashyiramo igitoki, mbese umuntu ashobora kuvuga ko ari mu Kinyarwanda ariko gisafuriye. Okay, mu Kinyarwanda ushobora kubyita igisafuriye. Ese ibi biryo bitarimo amavuta watubwira akamaro byaba bifite mu mubiri wacu nkubaje nk'icyo kibazo? Ni byiza cyane, ntabwo ari ngombwa ko burya turya amavuta. Amavuta nubwo ari ngombwa mu mubiri ariko si byiza ko yatuba mu menshi, bigushobokeye wayagabanya. Ni muri ubwo buryo tujya dutegura ibiryo rimwe na rimwe bidafite nayo mavuta, kuko uba ushobora kuza kuyabona mu bindi bintu nk'uko bigenda bikurikirana. Ushobora kuyabona mu madeseri, ushobora kuyabona mu mantere ugenda ufata, ariko si byiza ko dutegura ibiryo birimo amavuta buri gihe, nk'uko hari abo batayarya mu buryo bw'uburwayi cyangwa se barabujwe na muganga n'ubushake mu buryo bwo kugabanya ibinure. So abantu bafite indwara zo kutarya amavuta bashobora kwitekera bino biryo bakabirya mu buryo bwabo? Ni byiza cyane, bashobora kubiteka kuko biba biryoshye kandi nta ngorane biteye, kuko nta mavuta bagiyemo, ntabwo bibuza kuryoha nk'uko byagombye kuryoha n'ubundi. Okay, reka turere chef kuno tekira bino biryo byacu yatubwiye ko ari mu buryo ushaka kubivuga ngo mu Kinyarwanda ushaka kuvuga ngo ni igisafuriya ibiryo bitarimo amavuta. Reka turere kuno chef abidutekera dukomezanye n'ikiganiro Cooking Show kuri Family TV. Nkuko twabivuganye mu biganiro by'ubushize, iteka tugomba guhora na amazi abize. Ndafata amazi ashyushye. Narangiza ngashyiramo bya birayi byanjye. Bigatogotamo akanya gatoya, ngashyiramo inkoko, nkongeramo imboga, ngashyiramo sosi tomate, ngashyiramo tomate zisanzwe, ngapfundikira. Bishobora gushya mu minota 20. Mu gihe ndimo kubikora, ushobora gukora n'ibindi biri bujyane nabyo. Okay, nk'uko abitubwiye rero katangiye kudushyiriramo ibyangombwa agomba gushyira muri aya mazi, nk'uko wabibonye, nk'uko yatubwiye yuko tugomba kuba dufite amazi ku ruhande, aba abize cyangwa amazi aba yahiye ku ruhande. Reka rero dushyiremo ibiryo nk'uko ari kugenda bitubwira, abyita mu bwoko bwa riboke, mu Kinyarwanda akaba abyita yuko ari igisafuriya. Reka turere kuna bidutekera dukomezanye n'ikiganiro Cooking Show. Nk'uko nabikubwiye, abantu bose mukuri cyane ikiganiro Cooking Show, abantu b'imusanze, abantu bagisenye, mwese mukuri ikiganiro Cooking Show, ushobora kumusanga ku rubuga rwacu rwa Facebook ukandika Cooking Show at Family TV, warangiza ukatuma ibitekerezo byawe cyangwa nawe ushaka kuba umutumirwa wacu watubwira kuri Facebook page yacu Cooking Show at Family TV. Uri kumwe na Sister Wilder kuva isa 10 kugera isa 10 n'igice kuri Family TV, turi gukorera muri Galaxy Hotel nk'uko nabikubwiye, ikaba isanzwe hano munsi ya Mill Colline. Uko twabivuze, turabanzamo ibirayi n'igitoki muri amazi ashyushye. Dukurikizamo imboga, dukurikizaho ibitunguru bisanzwe, ibitunguru by'umutuku. Ashyiramo puwaro. Puwaro. Ndashyiramo puwavuro na karoti. Ndashyiramo seleri. Ndashyiramo kibi magi kuko ntari bukoreshe mu munyu cyane, ndabanza kuguta numva uko bimeze mbere yo gushyira mu munyu. Okay, magi. Ngashyiramo magi. Mm.
kuvanga neza kugira ngo bibe birengewe n'amazi. Uko bigomba kuribwa ariko bisa n'ibitose bifite isosi yabyo. Ngongeramo amazi makeya yadashyushye nanone. Ibiryo bigomba kuba munsi y'amazi kugira ngo bitogota bize gutogota ariko amazi abirengeye. Ndapfundikira nkuko tunabivuze ntangira gukora ibindi. Afashe ibirayi n'ibitoki bikaseka se abishyira mu mazi yabize nkuko wabibonye anje ashamo ibintu byinshi bigiye bitandukanye ashiramo poivro ashiramo carrots ashiramo celery aranje ashiramo sauce tomate aranje ashiramo na magi aranje urabona yuko abifundikiye tubwiye yuko bishobora kumara inota 20 gusa cyangwa 15 reka rero muri inota 20 biza kuba biri gushya tube dukora ibindi bintu ku ruhande tugaruke tuze kureba ibiryo byacu turi guteka nkuko nakubwiye rero kino ni gisafuriya turi guteka nkuko nabyita mu Kinyarwanda chef wacu reka komeza twereke n'ibindi ari kugitekera uracyari kureba Family TV The Mind of Africa turi muri Galaxy Hotel tukaba turi gukora ikiganiro cooking show uko tubivuze dutangira tubanza gutegura ibirayi igitoki n'imboga biri kumwe inkoko tukayongeramo nyuma turayasezona nkuko bisanzwe dukoresheje white pepper tugashyiramo paprika tugashyiramo épices poulet kabivanga neza tumaze kubivanga turabishyira muri ya safuriya twatse mu bya bindi turabishyira muri ya safuriya irimo igitoki irimo ibirayi irimo na zamboga birimo gutogota turabanzamo inkoko bacha mu dupande duto nkuko bigaragara dushyiramo na ya tomate iri fresh bisanzwe n'inyanya zisanzwe byose bimanuke bijye muri munsi y'amazi kongere dupfundikire iteka ugomba guteka upfundikiye kugira ngo umwuka w'ibitetse wo kuzamukuvamo kandi ibiryo bibashe gushya vuba icyo gihe ubasha kurezereva umuriro wo gukoresha mbese ntutakaza igihe ntutakaza n'umuriro ukoresha niyo mpamvu uteka ugomba guteka upfundikiye nk'uko bigaragara inkoko ziragaragaramo ibirayi ibitoki biragaragaramo n'imboga z'ubwoko bunyuranye byose bigomba kuba bigaragaramo nkuko bigaragara ni ibiryo biba byoroshye biri kumwe n'isosi yabyo niyo mpamvu mu kubirya bitagombe indi sosi yo kubiherekeza biraba bingi nkuko twabivuze mu biganiro by'ubushize dukora turi itsinda ni ukuvuga ngo n'ibiryo nabyo nuko bigomba kuba mu muryango niba twatangiye duteka ibiryo bidafite amavuta tugatangira dukora deseri zishobora kubonekamo amavuta cyangwa se atarimo ni muri ubwo buryo tugiye gukora deseri bita sabayo au cointro ubundi ni sabayo ikaba au cointro kubera ko dukoresha iki dukoresha likeri ya cointro tugakoresha vembura mu kuyizamura ariko muri mu ndiba y'icyo tuyiteguramo hagomba kuba harimo fluid harimo na ya cointro kugira ngo uko ugenda uyifata ni uko ugenda wumvamo wa mwuka ya odeli ya cointro igizwe na cointro ikagirwa na fruit ikagirwa na vembura tuza kuzamuza umuhondo w'amagi hanyuma twirangije turaza gushyiraho chanteri ya decoration hejuru muraza kubona uko bigenda bikurikirana ngo tugenda tubikora inanasi ntabwo bikirimo iyo dupima tugenda dufata ikiyiko kimwe gihuye n'umuhondo umwe w'iki dufata ikiyiko kimwe cy'isukari tugafata tukakigereranya n'umuhondo umwe w'iki ndi bukoreshe amagi atatu niyo mpamvu ugomba gufata nibuze ibiyiko bitatu by'isukari uko twabivuze mu biganiro by'ubushize igihe cyose ugiye kuvangura amagi uvangura igi rimwe ukareba ko ari rizima ukabona kurishyira mu cyo ugomba kurikoza kugira ngo wowe wizeye ko aya magi washyizemo nta kibazo afite nta na rimwe ririmo ripfuye
hano muri deseri yacu turakoresha umuhondo wonyine. Ubonye ko amagi yacu ari mazima, turayavanga na ya sukari na ya vembura bafashe. Uragota wumva umunyu ko urimo kungana. Umunyu ni sawa cyangwa urumva yawe? Okay, umunyu ni sawa nkurikije guya yanjye. Ubundi ushobora kubiteka ugashyira mu rusenda ariko wavuganye neza n'umuntu uri bubifungure. Ugeze ko wateka urusenda uko abantu bose ntibaryo urusenda ariko igihe wavuganye n'umuntu uri bubifata ushobora kurutekamo. Okay, ukaba utashyizemo umunyu, washyizemo magi gusa ariko ndumva. Nashyizemo magi, niyo mpamvu dutangira tugiye ko ari byiza kubanza kuguta mbere kugira ngo ushyiremo umunyu kugira ngo wumve agaciro magi yagezemo. Ariko uyu ni umunyu wanjye nawe ushobora kuguta ukumva nkawe n'umuntu wabitetse. Kuri njye nange urahagije kuko umunyu yubaye mwinshi ntushobora kuvanamo. Nubwo bishoboka biraruhanyije kuruta kongera mubaye mukeye. Ni byiza ko washyiramo umunyu uri hagati utari bube mwinshi ku muntu ntube na mukeye. Nubwo kongeramo nabyo atari byiza. Ni byiza gutekana umunyu uri hagati kuburyo umuntu yumva icyo agiye kurya atongeye mu munyu cyangwa se atabiriye kubera ko babitetse akabiriye yumva bimuryoheye. Okay, nshuti bakunzi ba Family TV rero nkuko muri kugenda tumureba tukatugize ku musozo cyangwa tukatugize ku saha yo kuvuga ngo ibiryo birahiye. Tukature rero umukiri gukurikirana ikiganiro Cooking Show kuri Family TV turi muri Galaxy Hotel nko sanswe mbikubwira ni kuva isaha 10 kugera isaha 10:30 muri kumwe na Sister Walda na kugira yuko gufitiye umushyitsi kuri uyu munsi uraza kumureba aza gutestinga food yacu ndetse atubwire ukuntu biza kuba bimeze. Ese nawe ushaka kuba umushyitsi wacu ushaka kuba kugira icyo watwongerera kuri Cooking Show ku kiganiro cyacu ushaka kudusanga kuri Facebook page yacu ariyo Cooking Show at Family TV ukaduha igitekerezo cyawe ndetse ukatwongera ku bitekerezo ushaka no kuba umutumirwa wacu watsanga kuri Facebook yacu Cooking Show at Family TV Sister Walda Family TV kuva isaha 10 kugera isaha 10:30 turacyari muri Galaxy Hotel. Nkuko bisanzwe tujye gutegura amasahani turi butangeho bya biryo byacu kuko bimaze gutungana. Sahani twitegura noneho gutanga rya funguro twateguye. Amagi ni sukari na vembura turayiteka ku muriro mukeya ubundi twagombye kuyiteka mu buryo bita bemare ariko kubera ko ushobora no kuba mu rugo utabifite ushobora gukoresha uburyo wabona no mu rugo. Irazamuka igasa n'ifashe ariko iri sikire
dushobora kuyidekora tukayihereza abakiriya bacu. Okay. Ndabanzamo yakwepro gake gake kagomba kuba kari mu ndiba yazavuwe. Okay. Narangiza ngasukaho ya deseri. Urabona ko gishyushye. Narangiza ngashyiraho shateri hejuru. Birashyushye niyo first comment. Like seriously. You don't care. That's not good for singers actually. I was just kidding. Why? Like I need to know the reason. The reason, there's not any reason, they just say that, but I don't know why, but I just ate it. Alright, nuko mureba rero nshuti bakunzi ba Family TV, kuri uyu munsi tukaba dufite Mani Martin akaba ari waje gutestinga Fuji yacu hano muri Galaxy Hotel. Ni ku cyumweru kuva isa kumi kugera isa kumi n'igice na sita wayida. Mani Martin, urumva Fuji imeze gute? Birashyushye. Birashyushye. Nicyo kintu cya mbere nakoreye COVID, ryoshye. Ibirayi, ibitoki, imboga zigiye zitandukanye. Ibirayi. Harimo ibitoki, harimo karoti, harimo imboga, vitamine, harimo inkoko, nyine urabona yuko ari ibiryo bigiye bitandukanye ariko bitarimo amavuta. Which is good for which is very very good for our life, for our health. Okay. I think everyone needs to test this. Okay, birashyushye ariko reka dufate umwanya dutestinge twumve noneho ukuntu byaba bimeze. Njye namaze kubyumva. Wariyo ryari bigishyushye. Namaze kubyumva, hari abantu bajyaga bita abaporo kera iwacu. Okay, nuko bimeze byonyine iyo ubirebesheje amaso utumenya ko biryoshye. Noneho hagiyemo piripiri biba birenze. Ako piripiri ngo ntabwo ari nziza ku banyamakuru. Wavuze ku baririmbyi se? Oya, ku banyamakuru. Kubera? Ntabwo impamvu nzi kuyisobanura ariko njye numva babivuga. Okay. Hari abantu bajya babwira ko atari byiza kurya amavuta menshi. Ntibabyumve bakagira ngo hari ibiryo bitari nk'amavuta byaba bitaryoshye. Ariko ubu ngubu urumva yuko ari ibiryo biryoshye kabisa ku buryo nta mavuta namwe bigeze bashyiramo. Sinzi n'amavuta ahubwo yakuryohera kuruta bino biryo. Wow, wari uhari babitegura? Nari mpari babitegura. Ushobora kumbwira ikintu bishobora kuba birusha ibindi biryo mu mubiri, uretse ko njye mbyumva ko kuba bitarimo amavuta bishobora gufasha kudatera umubyibuho mwinshi abantu benshi cyane cyane abakobwa n'abadamu ntabwo bakunda kubyibuha ariko twe ntari bitu twebwe nta kintu bitubwiye ariko mbwira bakubwiye ko ari iki kintu kirimo bago bambwiye twabitetse gutye hari n'ikeke. Okay, nari mpari kubiteka nawe nanjye natetse. Okay, ni ibirayi twafashe. Dufata amazi ahiye nk'uko bisanzwe, ugomba kubanza ugateka amazi ku ruhande agashya, then dushyiramo ibirayi n'ibitoki
bikasekase muri ubu buryo butoya ariko bigize bibisi. Turangije dushiramo pavro, dushiramo karoti, dushiramo ibitunguru bisanzwe by'umutuku, dushiramo na seleri, turangije turapfundikira iminota mikeya. Turangije dushiramo na sauce tomate. Ugatogosa icyarimwe na sauce tomate. Ikinyarwanda cyo muri Togo cyo gutogota. Okay, ni ibiryo ufata ugatogosa byonyine birimo sauce tomate, birimo ibyo nakubwiye bigiye bitandukanye, ibitunguru, karoti, pavro, seleri, harimo ibirayi of course hamwe n'ibitoki. None ugapfundikira iminota nk'itanu gusa, warangiza ukahita ushiramo inyama y'inkoko ikatakase nk'uko wabibonye, ntabwo harimo amagufa. Ushiramo inyama y'inkoko, warangiza ugashiramo n'inyanya zidahiye zikatakase mu buryo butoya, ku buryo inyanya ziri bushye ikaba isupu nka ya sauce tomate, ukabireka n'iminota 20 gusa kumbabura, nibyo biza biguhereza ibintu nk'ibyo ngibi. Ikintu twashizemo gusa kugira ngo umunyu ujyemo ni magi. Ushatse washiramo umunyu ariko twakoresheje magi kugira ngo n'agahumura kagomeze kiyongera. Abo? Yeah. Ubu nta munyu uri muri ya munyu uri hewe kwa kazungu. Ubu kwa kazungu na uri. Okay, ushatse watekesha umunyu ariko twige twakoresheje magi. Magi nayo ni ikintu cyongera ku muhumuro w'ibiryo ndetse igashiramo na gumu biryo ariko ikaba n'umunyu ga repressinga n'umunyu. Ni ukuvuga ngo mbese nge naba numvishe ko ari ibyo kurya bidafite ikintu na kimwe gishobora kuntera ingaruka mu mubiri. Ntacyo na kimwe gishobora gutera ingaruka mu mubiri. Wow. Ndumva ari byo nkwiriye kujya njya kugira ngo ijwi ryanjye rigere. Okay, bon appétit. Merci. Shuti bakunzi ba Family TV rero nk'uko mwabibonye, iyo urangije gutestinga food cyangwa iyo urangije kurya ibiryo twamaze turangije kurya nonaha, bavuga yuko ushobora kurya dessert. Tukarero no munsi twakoze dessert yitwa Sabayo au Cointreau. Sabayo au Cointreau. Gisubira mu bwa kabiri. Akaba iyo dessert tugiye gutestinga noneho na Man Marti akatubwira ukuntu iza kuba imeze. Ese kuseka bite? Ndi guseka ukuntu uri kuvuga Sabayo au Cointreau ukabivuga kabiri gatatu. Ya, ndi kubisubiramo kabiri kugira ngo umuntu ashobora kuba yatumvishije neza. Nujye musore bwa gatatu, Sabayo au Cointreau, right? Sabayo au Cointreau. Okay. Sabayo au Cointreau. Okay, twa testinga twumva ukuntu bimeze yo. Ibyo bagiye kurya bavuga ngo bismillah. Baravuga ngo maradufashe. A votre soif. Bon appétit. Okay. Muryoherwe. Kakugere ku nyota. Okay. Bon appétit. Merci. Wow. Wow. Sabayo au Cointreau. Comment vous m'ajoutez? Voilà, au Cointreau, Kavisa. You're feeling it like... Je vais aller à Mars, je vais aussi vite que j'ai. Ok. It's nice. It's very, very nice. It's nice. It's very, very nice. It's very, very nice. It's very, nubari atari ikomeye cyane. Ah, ni wakozeho. Niyo mpamvu wasubiraga mu izina ryawe. Niyo mpamvu nasubiraga mu izina ryawe. Kuko ibindi waje warifashe mu mutwe. Narifashe nuko wabitetse. Mbese ubu ni ibiki birimo? Ni inanasi bakatakase mu buryo buto. Ba hejuru rero ni amagi yafashe yakoresheje umuhondo w'igi. Aba ariwo avangamo na kawayini gakeya cyane. Arangije ashira kumbabura kugira ngo bize bizanye ifuro ryinshi cyane nk'uko bibona. Akaba ari amagi rero avanzemo inanasi na spirit nkeya cyane. Akaba yashyizeho decoration nk'uko wayibonye turi kuyizana, hari hariho decoration y'umweru. Hari biracyariho, wowe wayimazeho? Njye nayimazeho. Akaba ari yo cyari ushobora gusanga muri alimentation yose zose ugiye gusura, nawe ukayigura ukikorera dosiye yawe nk'uko ubibona. Any question? I think it can make my voice better because, you know, everything can the make yellow voice of voice. Egg, the yellow egg can make voices better. That's what I'm going to say. You guys should wait for the next song because I'm gonna be feeling like an angel maybe. Okay. Just because of Cointreau.
Nyeri kuri munsi yo ko abibonye twa turi kumwe na Man Martin. Man Martin kuri munsi ushobora kubwira iki mu rubyiruko bari ku kiganiro cooking show abantu bakunda guteka ndetse no umuntu abakunda guteka. Okay abahungu sa cyane cyane bibwiye kushaka kubwira iki? Kamera ku bakobwa. Kamera ko okay ikora ku bakobwa. Mu Rwanda n'ubizwe tubanza abakobwa. Okay. Abakobwa n'abadamu n'abandi bantu benshi bakunda guteka icyambere nishimiye nuko dushaka kubona ibyo kurya bitari nk'amavuta kwa mavuta byangiza ibintu byinshi cyane cyane haba mu mubiri wacu mu mibereho mu gutangira umubyibuho bifite ikintu byinshi hari ukuntu rero twibwira nyine ko ibyo kurya birimo birimo amavuta menshi aribyo biryoshye byumva mu dusaka twiwacu kera mu cyaro baravuga uri umwana w'ikigara hano ya byose ndabizi baravuga ngo kuko ari nakuru karango rumeze nabi ukumva ko nyine kagahumwa kavuye mu mavuta n'igitunguru murakumva ko hari ibyo byo byiza ariko nakubeshye tuvuye mu bintu bya TV cyangwa n'ibindi numvise hano hari ibyo kurya bitatekanya amavuta kandi biryoshye rwose ku buryo umuntu atavuga ngo birabishye nk'ukuntu ni ibiryo umuntu urwaye indwara yari yose wabujijwe ubyintu by'umunyu cyangwa amavuta ashobora kurya cyangwa ari ushaka kubyirinda gusa ntaho byaba atari ngombwa kuba ntaho ushaka kubyiteka nibyo bimara iminota 20 gusa kumbagura wangiza ukarurukirira kandi bikaba biryoshye ari ibintu byera mu Rwanda ibirayi imboga ibitoki ni ibintu byera mu Rwanda ku buryo numva nta muntu wabibura mbese ashobora kubasha gukora iyi dessert nayo kuko ni ibintu n'ahantu hose dutuye biba biboneka kandi bikaba ari byiza n'ubundi ku buzima umuntu wese ashobora kubikora ku baririmbyi ari nk'iki byo nasomye kuri murandasi ariyo interineti ari inanasi ari n'amagi byose bifite akamaro gakomeye cyane ku miyoboro iyobora amajwi ku bantu bakunda gukoresha amajwi waba umuririmbyi umunyamakuru n'abantu bavuga umuganda rega buriya muri karitsiye bakoresha amajwi n'abanyamuganda abayobozi b'akagari abantu bayobora inama ntago aba ari ingenzi umunyamakuru akora kuri za televiziyo na za radiyo mwese mushobora gukora ushobora gukora iyi deseri ikaba yabafasha kumera neza byatari cyangwa wumva utifitiye nk'uwo mwanya wo gukora nk'iyi deseri wakwizana no kuri galaxy hotel usabira deseri nk'iyingiyi nshuti bakunzi ba family tv rero nk'uko wagiye ukurikirana ikiganiro twizere ko wagiye unogerwa n'ibyo twagutekeye ndetse wagiye unogerwa n'ikiganiro family tv yagucishijeho akaba ikiganiro cooking show kuri family tv tukaba twagikoreye muri galaxy hotel aho ushobora kuza nawe ukisabira ibyo bigiye bitandukanye ndetse ushobora kubyitekera iwanyu mu rugo reka twongere duhure ikindi cyumweru rero kuva isaa 10 kugera isaa 10 n'igice muri kumwe na sister walda kuri family tv na mind of africa turi muri galaxy hotel bye.